Akana k'agakobwa mbonye gatwaye imodoka, ako kana mukabona? Imashini nayigutanze, reba hano hantu ujya kurebera. Ako kana bakabone, wari akana mbonye gatwaye imodoka. Kandi ukuntu utagira isoni, wabona uje kureba televiziyo twayigutanze, shakira hano. Rebe, ikigabo kirabanza gicomeka, nibyo gicomeka. Ibyo wakwigira byose turacyareba, nushaka uba ugiye mbere. Nakagutanze sha, nawe ushaka ahandi hantu urebera. Agasobanuye 250.net ubu niyo website yonyine ushobora gusangaho filime z'abasobanuzi batandukanye kandi nziza cyane. Nta kindi bisaba, jya muri Google wandikemo agasobanuye 250.net, ubundi wifatire abonema yawe hakiri kare. Fata abonema ku cyumweru ni $3, $6 ku kwezi, ndetse n'amadolari 65 mu gihe cy'umwaka wose. Ushobora kwishyura ukoresheje Visa card, credit card ndetse na PayPal. Ku bindi bisobanuro, uramutse ushaka kugira ikintu tubaza, watwandikira kuri Instagram ariyo agasobanuye 250, cyangwa se ukaba watwandikira kuri email ariyo team@agasobanuye250.net. Murakoze cyane. Buretse gato. Ni ibyo nagira ngo nkubwire, naho ubundi nimba akubwiza ukuri byose ukaba utabizi, ubwo urumva atari ibintu byinshi akubeshya. Umva njye nta bintu byinshi mfite byo Nicole, kuvuga. buretse. Oya, sigara ubyivugira. Nicole. Nta bya Nicole. Nimba se akubwiza ukuri, njyewe ubwo urumva nawe agiye kurenzaho iki kintu. Ego ko muhungu babwiza ukuri. Sha muzanapfana pe. Urukundo rwa Runuma, yewe. Urora atwite? Urora aratwite? Ntabwo bishoboka. Nikoze njye nawe turi kumwe hashize igihe kingana iki? Niba nibuka neza n'ibyumweru 2. Cyumweru bebere yabaye Cyangwa 3. Yabaye se hafi ukwezi. Urase kurimo? We nyibaraguzaho. Hanyuma se ko nta nkuru nari numva amatwi yanjye kuri staff naguhaye, ko mbizi neza ko bitamara n'umunsi ntarabimenya, inkuru yica mugongo kuri Roman bimeze bite? Nkubwize ukuri, nyuma ya hariya tuyitandukane naragiye gahunda nyine nari mbizi ukuntu nduze kubikora, ariko mu by'ukuri uko wabimbwiye ngo mbikore ntabwo ariko byagenze. Mbaza ati byagenze gute? Byagenze gute? Vuga ibyo uvuga. Mu busanzwe ntabwo ari njye wimesera, naragiye ya pantaro nari nambaye. Gufura nibyo nagutumye. Vuga. Nyine gufura nyine kambanza bigusobanurira impamvu biri guhura gufura nibyo wari wantumye. Naragiye mfata za staff wari wambaye, numva nazisize mu mufuka. Ipantaro nambaye mu gitondo kare kare babyuka bamesa. Ikosa nakoze ni uko nakuyemo za bwa burozi ngo mbubike ahandi hantu babumeseramo. Ikosa rindi nakoze ni uko ahubwo ntakumenyesheje ngo mbikubwire. None se igihe gishize iyo ubimbwira bari kubiki? Nahuye n'umujama bita Yusufu. None se buretse se ntabwo uzi umuntu uzi gusuka neza, arambwira ngo aramuzi, ngo ariko asigaye akorera Uganda ngo Jinja. Se manu, ko ari n'igihe ujya umbwira ibintu numva ubu ibyo nkubwiye gusuka Yusufu biraza guhurira. Birahurira mu burozi. Wiseka. Uzi uko ujya usetsa? Bisa nkubwire ngo nisukishije mu Gitega naragiye Uganda. Wowe tuvuge ngo wagiye kwisukisha Uganda se? Ngo Abagande nibo bazi gusuka bino nisukishije, Abagande n'Abazayirwa. Ese manu urashaka akazi? Mva Pame, mwana wa ntakubeshya, ubu naraye nabi, naraye ijoro kubera wowe. Nakoze iki se kandi? Iyo ubona umusore usakuriye ufite ubumuga bw'uruhu, Ukumva ko ngo ari we ugomba kukubera umugabo. Ma, ikiganiro ni kimwe, ubu nanone ugarutse hariya. Urumva, ndagira nkubwire ko ntamushaka. Mu bakobwa mwakundanye, mu bakobwa b'abaturanyi, mu bo mwiganye, hari n'umwe wigeze ubona afite umugabo usa kuriya? Manjye ndamukunda kandi narabikubwiye ko mukunda, ndamukunda pe. Kuba afite buriya bumuga bw'uruhu njye nta kibazo mfite. Mu muryango mvukamo, mu muryango iso avukamo, hose uko bazungurutse, wigeze ubona umuntu ufite uruhu rusa kuriya, umuntu umeze kuriya? Ese ma bitwaye iki? Impamvu bigitwaye nibwo bwa mbere. Urumva, njye navuga ko ari nk'amahano. Ni amahano ushaka kuzana mu rugo. Icyo nkubwiye cyo, jyewe mwana wanjye ntabwo mushaka, ntabwo mushaka. Mana, narakubwiye ndamukunda. Kumbwira yuko umukunda, ukambwira yuko wumva ushaka kuzabana nawe, aho kugira ngo muzabane nawe njyewe nkiriho, urumva nakuzirika cyangwa nkagufungisha. Ese ma buriya bumuga nibwo uvuga ngo ntabwo nakundana nawe? Ewe data we. Uzajya uhora wiyahuza amayoga, usanga nyine nta wundi mushinga muri gukora, ntukwirirwa buri gihe uwo amafaranga yose wakora gusa warekeye aho ngaho. Ninshaka nyikumeneho ngiye ibyo nta kintu bintwaye. Cyo uriyenza. Niyenza se ibi ngibi ni buri gihe uzajya uhora uzi ko wigize ngandebera, wigize iyitoroshanga buri gihe nukwirirwa unywa. Okay. Kwigira umurimo w'umuceri buri gihe uhora unywa, wazajya utuza, watuje ugatekereza neza ugashyira ubwonko ku gihe. Ndakubwiye ko ibintu byose ufite byazo byakuvamo ari uko unyweye ayo mayoga. Ufite ikihe kibazo agatangariza ubanguriye? Ntuze nge hanyuma se upfe nkureba niko bakubwiye. Okay. Ese ubundi reka manze nkubaze ubundi kutigeze umbwira ubundi byo mu rugo ukuntu byagenze. Ubanga se mbwira ureke ko. Okay. Mu rugo nta kintu, ni ibintu bya mero urabizi mama, ni ibintu by'abacecuru nawe urabizi. Yambwiye ngo sister ngo afite ibibazo, ngo ni ibintu by'inkundo bye. Ibibazo se bya sister ko tutanaherukana? Sister nyine ngo ari umuntu umutereta. Ubwo rero mama nimba wabona sister akiri umwana, nibyo yambwiye ngo ninjye mbura n'ibintu bidashinga, nibyo uko byagenze. Ese na sister nawe kandi ibintu by'inkundo nawe yabigiyemo, ubu nawe araje amere nkawe. Sister akundana n'abahungu we, ntabwo ari nkawe. Ye uzarebe mba niturije. Okay, ni inu icyo ashaka kukubwira nuko byagenze. Ndeba. Niturije. Ariko n'ubushinzwe ngiye nakubwiye ngo ukore uko ushoboye kose, ubwire boss njyawe mama y'amafaranga. Make wari wamaye niyo nisicishemo n'amatike. Kuva hano ndabona nawe utangiye kubizanamo imikino. Imikino mu kwica umuntu, wazana imikino mu kwica umuntu. None se ubwo ngo Yusufu gusuka Uganda, ndamenye ibyo bintu ndabihuriza hamwe n'akazi naguhaye gute? Nyine akazi ndakumva. None se wagakoze se? Nise ko barabimeshe, amahirwe ubu se batabimese bakagira ngo ni nk'umunyu nazanye cyangwa iki, bagashyira mu buryo nanjye bukanyica. Ubu kano kanya tuba duhagararanye. N'ibi ngibi ntabwo mba ndi kubigusobanurira. Bari kumva ngo napfuye tu. Uwo sinjye wicwa n'uburozi nanjye. Sinjye. Ahubwo reka mwereke. Roma ni dushake ukuntu tumwica ariko kubwire boss ngira amafaranga. Aya mafaranga ntabwo ari ayo kwica umuntu. Nuko byahoranye bakanabimesa ariko amafaranga asaba kwica umuntu. Noneho uri kuyagaya. Ari amafaranga namukubita nkamumena amavi, nkamukubita ibintu mu mutwe agakomereka cyangwa se nkamukura. Ese bakongereze ko ibyo naguhaye bagiye kubifura? Iryo ni ikosa ndanabisa n'imbabazi. None se uri kunyimbaraga mwica. Roma ngiye mu burozi mwice. Noneho impamvu babimeseye mu myenda nuko ntari nongeje amafaranga. Mani tekereza kabiri. Ahubwo impamvu nabishyizemo imbaraga amafaranga ari make. Reka nuko kubwira boss mukuru rega. Ni makeya. Boss reka ngwize ukuri. Mama Imana wo mu ijuru ndahiye do aka kajya. Niko ko Imana makeya. Suvuze ko ari make. Nsubiza hano nshaka undi muntu mpakazi gira vuba. Ni make ariko kano kanya ntago nyafite. Ari hehe? Narakoresha utundi service. Simwe ko nagiye jinja kwisukisha se. Niyo wajya kwisukisha mi Bugande? Kandi ugeze ukeneye kurya Rolex n'ibiki, nanjye ngo Rolex n'ibiki. Ariko se mwana wa se ntiwamubonye asakuriya afite uruhu rusa kuriya ukamwibonamo ko ari umuzungu? Ntabwo ari we, wanyumvise? Ntabwo ari we. Mama ndamukunda pe. Uramukunda? Ngewe ko ntamukunze bizagenda biti? Nsubiza aho ngaho. Urashaka kwigeza kuki? Ariko kubera iki mutumvira? Kuki utanyumvira? Ariko mwana we, ese wamurambagirijwe nande? Nsubiza ku kantu. Twarihuriye turakundana. Ye, mwarahuye mu nzira nk'umuyaga. Twe twasohotse. Kanakumira. Wari wasohotse? Nta mukobwa duturanye mushiti wanjye Alice. Niwe wamukurangiye? Twe twasohokanye. Mwari mwasohokanye. Ko numva ufite, ko numva umbwiye ibintu nabwo biri mu kumbabaza, uracyambabaza. Usigaye ugenda utansabye uruhushya ukagenda. Mama ni cyagiye nagusabaga gahushya cyagiye. Kubw'izo mpamvu ntabwo ngewe mwemeye, basigaye reka nze mbaze basaza bawe nabo niba nabo bagira, ariko mwana wa niba bagira icyo bari buvugeho simbizi, nakubyaye urumwe sibyo? Noneho kugira ngo unshimishe unsusuruke nk'abandi babyeyi, dore amahano, dore amahano, dore ngo nanjye nabonye umukwe, dore uwo mukwe, dore mu gace, yebega yebega, uwo mukenyero nzawugutize ngo mbonye umukwe. Nta soni, nta soni ufite. Mpamagare bagenzi banjye ngo nimuze mukenyere ngo nabonye umukwe. Ese mama hari ikibazo koko? Wamuretse! Ariko uzabura abandi, uzabura abandi. Ariko yagusobanuriye ubundi ko ari umuzungu. Ndongeye ngarutse kuri iryo jambo. Yaramugusobanuriye ko ari we n'umuhungu, uti noneho nanjye mbonye umuzungu. Ngo azaba aze kunyubakira mwana we. Imana yarabikoze, yaranyubakiye. Ugiye kwihamba, ubona ugiye kwihamba, ariko nanjye utansize. Mama ni ukuri pe. Ntabwo ndagira aho ngaho. Wari uzi n'ikindi? Ntabwo ndagati kadacanwa. Ntabwo mvogerwa, ntabwo uriya yaza ngo amvogere, ntabwo uriya yakunyinjirira mu nzu, ntabwo aza ngo amucarire mu ntebe. Masoso se ahubwo rero ngo mutume yindi. Ntawe uhari. Ikindi rero ugomba kumenya, nifitiye umushinga ukeneye miliyoni izo 3. Icyo ni icya mbere. Ngo mfite umushinga nyine ukeneye miliyoni 3. Icyo ni icya mbere. Icyo nicyo kibazo cya mbere mfite. Icya kabiri ahangaha hasigaye habamo undi muntu nyine utazi nyine waje muri iyi nzu. Iyi nzu ibamo undi muntu ntazi. Ntabwo muzi. Wowe umaze iki muri ino nzu noneho? Muse mama ngende nirukana umwana w'umunyarwanda njyewe. Mucyo banza unyumve neza sibyo? Unyumve iki? Ntabwo turi gushwana aha ngaha. Ariko mu gihe ngiye ntahari, ni ukuvuga ngo ucunga ibintu byose biri muri runo rugo. Niba ari ibintu bidashinga utubibwire bikava mu nzira. Nyine haje umuntu witwa Uwase. Ngo yaje hano mu ruhe rwego rero? Mbo ibyo twe tunabiretse. Ngo urashaka miliyoni 3 ngo z'imishinga. Ariko noneho nabaho nitwa njyewe Roman, n'ubwa mbere numvishije umuntu bita Mucyo afite igitekerezo noneho nyine ushaka gukora. Mfite umushinga wa miliyoni. Umushinga umeze ute rero? Wasanga ushaka kugura make-up. Oya ntabwo ari Wasanga make-up. ushaka kuvuga ngo noneho ndagura telefone nshyashya, mfate snap zigezweho, mbe nk'akanuma. Ushize sinzi bambwiye ngo nimba ari snap ngo imeze nk'amabuji. Oya ntabwo ufite ngo bya ntabwo ari Noel. ibyo ngibyo, ntabwo ari ibyo. Nyine ejo bundi naricaye ndi gutekereza, ariko umva buriya kuriya kuntu kwawe wari umaze iminsi nyine winywesha ibintu by'abayoga, ibintu by'ibiyoga ngo wabigotomeye ngo wagiye kuranga ababyeyi ni iki. Ngiye narimo ndatekereza ndavuga nako ni iki nakora. Ntekereza rero imishinga 3. Ntekereza uwa mbere ndavuga ni nshaka korora ingagi, ariko mpita nkugaya ndavuga ni se ingagi nzazikura he, kuziteresha inshinge ni iki, numva byangora. Noneho uzi iyi ngagi iyo yarwaye shari kugira ngo uyivuze 80,000 n'ibyo na 3 by'idolari kugira ngo uyivuze ikire. Noneho iyo igiye kubyara bisaba ngo uzane ingobyi ngo za brancard ngo ambulance na kajugujugu hejuru ngo ibiri kuyipompa ngo igire amashereka. Mpita mbyihorera. Ubwo ibyo bivuyeho. Ariko boss, njye nibyo nikubwiye nuko utashaka kubyemera. Wongeye amafaranga, ari amafaranga ni ukuri kuko ushaka n'undi muntu ubaza. Ngo ndakongeza amafaranga ko wagiye gufurisha unabashiki bawe ukafurisha ibyo yari naguhaye. Ukabifurira mu myenda. Ushaka ko Roma napfa. Wongeye amafaranga namukwiye. Uri kumwica se cyangwa ubundi se ahantu ubera injiji. Buretse ahantu ubera injiji. Byagiye gufata icyo gihe cyose iyo uhita umbwiye wari kubiki ntabwo tuba twarahuye nkaguhereza ubundi. Ntabwo ahantu turi perfect. Umuntu wese yakosa, sibyo? Reka mpamvu nakubwiye ngo sore. Shaje uvana mu mikino aho ngaho umuntu niba aguhaye akazi gakore wimuzanaho ibindi bintu. Ndetse nemeye gukora. Ikintu cyabayeho nuko nta kantu kabayeho gusa kuko ngo nagiye nibagirwa uburozi mu ipantaro barabimosa ariko. Gato reka tuve mu magambo twavuze nima tutavuze twasibye, sibyo? Ngiye kuguhereza amafaranga. Barakuroza. Ngiye kuguhereza ubundi burozi. Ako se uretse gato boss. Wenda mbere uko mfata ubwo burozi nyemera ngiye nguhereza akabazo gato gusa. Mu buzima busanzwe uburozi urabukora. Mbese ngo ubu nguko twari duhagaza ubu bwo buvuye none. Ariko ufite bwinshi. Mani ntukamenyere. Iki ni ikibazo cy'amatsiko kubaza bitera kumenya. Buno se ubukuye he? Ubwo se ubwo kunyibaraguzwaho bihure n'akazi kanjye. Wowe aho ngenda n'uburozi harakureba. Cyaka cyarakora umuntu akora ibirokana ko ibyo bintu abikunda cyane pe menye ukunda kuroga. Mbese kunseka boss. Cyakoze ari igihe umuntu avuga ibintu nkumva mbuze n'icyo mvuga. Urabona ndi umurozi kazi. Ni kunyise. Okay, ukunda ko ngiye njye kukurogera umwe. Okay. Nase ninjye ukunda. Okay. Nta kibazo. Ariko uranongoye pe. Sibyo? Kuri iyi nshuro nshaka nkore akazi kanjye neza. Uri kunyumva? Akira. Bitari ibyo. Uretse no kunsubiza amafaranga yanjye. Mfite ikindi gihano ndi bugukorere. Sumbwiye ngo ndi umurozi kazi ukabona ndasetse cyane ndashwanyutse. Noneho kuri iyi nshuro njye ndashaka ubwire boss yongere amafaranga bigende neza. Kora amafaranga nubwo nabikubwiye kuva mbere, amafaranga nayo kuvuna umuntu amaguru cyangwa se nkayaca ariko ntapfe namugira ikimuga. Ahari niyo mpamvu njya nza ngaseka tugaseka ubu ni suku nkoramo akazi. Sinzi impamvu we nakoroheye. Erega impamvu uriya mwanya yambaje nuko mbona ko njye babikora neza kurusha abandi bantu bose. Impamvu utagiye ngo ubyikore nuko njye babikora neza. Niyo mpamvu uri kungira ukuse. Oya ubwo nuko ngiye nkora akazi. Nuko kugira ndoga umuntu muroge nezerewe numva binshimishije ndi gukora. Nyine ne kumuroga ndakaye muroge nezerewe. Nakubwiye kuri iyi nshuro nudakora akazi nkuko nakaguhaye. Uretse no kuba wowe nakubwiye ngo nsubize amafaranga yanjye. Ibindi urabibona. Reka nkubaze. Ni ubwa mbere umuje amafaranga yitwa ngo agahimbaza musyi. Wabikoze unkorera ibyo nagwaye nkwima ibyo uri kunsaba. Uravuze ngo ni nicyo Roma nagapfa agahwera bakamushyingura ntimenyekane ko ari wowe amafaranga y'agahimbaza musyi urayemeye cyane. Urayemeye cyane boss. Umugabo nuvuga ijambo akarihagarara cyane nzarihagarara. Wabikoze se Roman mwice ngiye murangize kano kanya icimbwa akirambwa nyirangize boss kanywereke. Umva agahimbaza musyi se ukemeye sinzongere guhura nawe hari iyindi ndirimbo uri kundirimbira. Nizere ko meaning y'agahimbaza musyi buretse hari ikintu wari uvuze ngo kumwica cyane. Wibuke ku byo mujye twavuganye ntigeze nkubwira ko ari wowe ugomba kwica Roman. Ugomba kuhereza mucyo muri umuntu wa Roman akari umwicira kugira ngo ibi byose bitazatugarukira. Uri kunyumva? Wa mugani ubwo buvuga iki Imana uzi ko wari utangiye kuzana ubugoryi. Ntabwo nzongera basi. Yongera basi. Ogere mijinya naza kwiva nawe. Usema kiriya kibazo nicyo uvuga ngo ntabwo nakundana nawe. Ubundi afite ikihe kibazo ko aribyo mbona ndi kukubaza ngo mbwire. Afite ikihe kibazo? Afite ubumuga bw'uruhu. Ntabwo ryewe iwacu ni amahano, ntabwo biriya nigeze mbibona. Sinzi ikintu gituma mwana wanjye waramwishyize ariko aho yarakuruze. Ese mujya gukundana na papa wowe warebye ibyo? Ego mwana wabuze se kiri muto. Njya gukundana na so. Iso sarasa kuriya. Gewe urumva so ajya kunshaka. Urumva mama yangiriye inama aranganiriza. Urumva ngewe ababyeyi banjye urumva nibo bangiriye inama. Ntabwo ari nk'ibi ngibi byanyu. Wanga kuva kwizima. Manda mukunda pe. Uramukunda? Umukundira iki? Arankunda, ni na mwiza, turakunda. Ko ni na mwiza. Pamela, Pame, nuko nguko umbwiye ngiye kuba iciro ry'imigani muri uyu mudugudu. Nicyo ngicyo ushatse kumbwira ngo ni mwiza. Dore rero yasohotse hano mu marembo, bashimana inzara, undi ashimana inzara, batungana intoki, batungana intoki. Sema, kuki wita ku magambo y'abantu? Uvuze uko nyir'urugo yapfuye si uba mwishe, baba bavuga iby'ukuri. Ntabwo ngewe mbyemeye, sinzamwemera, ntabwo mbikunze mwana wanjye, simbizi. Cyangwa urashaka ngo utangaha nigendere ndugusigemo uzurubanemo no ndacecetse. None se mama, usanga abasore b'iki gihe nyine usanga bakubeshya, urikumva niba kwizeza ibintu utamenya ibyo ari byo, ariko uriya nabonye yujuje ibisabwa, ntago ambeshya, turakundana. Ibisabwa arabyujuje pe, kandi arankunda. Icyo nzi cyo mwana wa wemeye nkakugira inama, kuko mwana wanjye ntabwo uri mubi uko utabona undi, kandi undi wabona wese wagenda mukabana, uranyumva? Ariko uwo numva nshaka. Ese mama, unshaka wumva ushaka tukagenda tukabana, ejo nkataha, urumva byaba ari byo? Namukunze tukarwana. Oya, kuki wumva yuko uriya ari we kamara? Mama, nibyo niwe byishimo. Ubwo mba ntekereje umushinga wo kuzajya ntumiza biriya bintu, nimba babyita gute, byikaraga kuri za ndege bitari kubuteri za kajugujugu, ngo nimba ari imihoro, ngo nimba ari ibyuma bya sinzi ukuntu babyita. Ako se ndavuga ni isaro yacingana gutya, umushinga nzajya nkusuzuma gute nkarago icyara kiboro kimeze nk'igipangu ukuntu ndeba mbona, ariko nanone bishobora kungora. Noneho bebe, umva umushinga nahise nsorezaho mbaza ngo nuwuhe. Kagira inkuru, ndabizi wasanga ugiye kumbwira ngo waje gushaka umushinga w'ukuntu wakoresha ngo gari ya moshi ukazizana zikajya zica hejuru y'inzu yacu. Oya, natekereje umushinga wo korora icyo bita poso, ukorora ifi. Noneho ubwo naratekereje, wumve ko ibintu byanjye biba birimo n'icyo bita iki, ubwenge. Umwana wa Einstein, mba ndavuze nti ningura abana b'iki b'amafi bazantwara 1,900,000 gutyo, hafi 2. Ubwo nahise mbara 2. Noneho mitambara igipangu za vetiveri ndetse n'ibyuma bya senyenge bazanye bishyashya byitwa zingaro bituma amafi adacika. Nzajya nzengurutse icyo cyuzi. Noneho icyo cyuzi nacyo mpita nyijyana hehe, ahantu bita Rusizi hafi na Jabana. Ndavuga nubwo nzajya njya kugisura, nshaka n'abakozi n'ibiki, bihita bihura na 3 miliyoni. Ngiye korora ikintu bita ifi, kandi ifi ikiza stress. Noneho uzi iyo wayiriye yokeje, uku kuntu kwawe ufite ibibazo ngo orore tumwibagirwa, ahubwo ukikundira ifi. Hakureba washakanye n'ifi nawe. Reka gukunda abantu bagenzi bacu, ariko ubundi wazikundana n'umuhungu mugenzi wawe. Ubu si ngewe. Ukareba ukuntu uhita uryoha. Mucyo ibyo bintu byo gukunda n'abahungu, ibyo ngewe narakubwira inongera no kumva unabitekereza, ngewe nzagukura muri ino nzu. Umva ikindi kintu nakubwiraga, uwo mushinga wawe w'amafi ushaka kujyana mu birometero ntazi uko bingana, utuye aha ngaha ndawanze. Shaka umushinga uzajya ukorera hano hafi. Imishinga ubunebwe ugira, ugiye korora amafi mu buhe rwego? Uburyo ukunda amafi ahubwo noneho ubwo urumva ushaka kuyorora cyangwa ushaka kuzajya ni ukuyareshyareshya, ni ukuyatereta kugira ngo ubone uko yageza ku muziko. Basi nshinge boshe ncuruza ibidari, wenda nagiza kibazo nabyiraga narabitekereje. Umva umushinga ahubwo wowe njye nakwigira. Genda wiga umushinga w'uburyo wakora za make-up ahubwo. None ngiye nguhe igishoro ujye ucuruza za make-up cyangwa amatelefone akamera neza, kuko nabonye ari byo bintu bya mbere utwaramo umwanya. Ubwo ikibazo byaguhenda byagera nko muri 5 miliyoni, kandi ngera nimwisabisha. Nturenze 1 miliyoni. Urashaka korora amafi? Nshaka korora amafi, erega nabonye n'isoko. Ifi yorora iyindi. Nose nanjye mbonyemo ifi. Urabona nibi, urabona nasomye nyeri. Ni ryari se utari mu mazi? Mucyo shaka undi mushinga ngo ndaho. Njye narinzi ko ikintu wenda uzakishimira kora bwa mbere mubwiye ibintu bitandukanye n'ibyo tuvugana, none rakuntu wakiriye. Reka mbanze nshake amasoso mutume n'inzoga. Ndaho buno mbi kuvuga neza. Ngandebe. Nose norora iki? Ngaye gwino nyine umbwire ikintu ndi bworore. Ifi urayanze. Kanze norora inkoko. Harya ngo urashaka ko ngutiza phone, siko wambwiye? Turi kwigira gute? Wambwiye ko ngutiza phone. Ngiye kuyiguha kuri condition ivuga gutya, sibyo? Ugiye guhamagara Roman, umubwire ko mutakiri kumwe, wa mwanzi, utakimushaka, utanamukeneye mu buzima bwawe bwose, utakimukunda, sibyo? Ntabwo nabishobora. Ngo? Ntabwo nabishobora. Akuze ukuri ikigoryi we ko yakuntumyeho hano ngo nkwice. Ndacyamukunda, ntabwo nabikora. Ndacyamukunda, ntabwo nabikora. Ko yambwiye ngo nkwice se, atagushaka, atagukeneye. Ikibazo. Noneho buri Yezu waje kumupfira hano. Mama, ndamukunda. Noneho wigize Juliet, urumva wamupfira, wasaze, washokowe, yego. Ntacyo nakora kubwe. Eh? Ntacyo nakora kubwe. Wowe kakuretse. Nta kibazo. Icyambere ni uko njye nuzuza inshingano zo kumukunda. Uzi ukuri ikigoryi, ubu ntabwo ushobora gukora ibyo nkubwiye. Icyo nifuza ni ukumushimira icyo akoze mu bihe byiza twanyuranye. Okay, nungutse igitekerezo. Ubundi telefone yawe iri? Sinayibitse. Okay, nzanira telefone ari yakoresha. Ntabwo wamuhamagara ngo umubwire ko utakimushaka? Uri injiji wa gikobwa. Ntabwo nzi ko hari Yezu wundi ugiye kuzacungura isi kabisa. Wowe ugiye gupfira umuntu, uri ku ngoyi, uraziritse, akagozi kari kugukanda. Ntabwo nabikora. Akira, koresha phone yawe. Kandi iciriritse. Koresha n'umuntu. Ngo password yawe ni kangahe? Okay, ariko nako ndibutse, reka tubyihorere. Murekure nkwereke ibyo tugiye gukora. Murekure. Haguruka wawe. Haguruka se nyine. Kandi ngo utahamagara ngo umubwire. Haguruka. Haguruka. Haguruka se nyine. Haguruka, genda. Uramurata hizura umusagiwe ngo arazireba. My boss. We. Ariko kuki nsigaye ngera hano muri uru rugo rw'iwanyu nkabona mama wawe ameze nk'aho atishimiye kumbona, ntamere nk'aho anyisanzuyemo? Ese bwo ari ikibazo, si unkunda? Ndagukunda, ariko se nanone uru rugo rwanyu banziza iki? Reka nkubwire, wowe icya mbere ni uko unkunda, ukumva ibya mama byo bireke, kandi urabizi ababyeyi b'iki gihe, sibyo? Ni umukecuru, buriya kubimwumvisha biba bigoye, ariko nyine nzagerageza buryo ki bimwumvisha, ariko wumve ngo nta kindi pe, nagakwanga. Ese iyo urebye wowe ubona nka mama wawe akeneye umukwe umeze gute? Akeneye umukwe ureshya nka Farawo? Akeneye umukwe umeze nka Dawidi? Iyo urebye mama wawe intumbero afite mu bakwe aba akeneye, iyo ari kukuganiriza nk'umubyeyi, ubona biba byifashe bite nko muri wowe nk'iyo muri kuganira? Icya mbere ni uko njye dukundana, sibyo? Nzagerageza buryo ki mbimwumvisha, ariko nawe ikindi buriya uzegere basaza banjye, buriya bumvikana mama, kuko ngiye kugira ngo mubwire ikintu ko ndi na bucura, arabanza akagisha inama nyine basaza banjye, rero nawe uri kubyumva. Ewe, ababyeyi bari aba kera, ariko uyu we noneho arandenze pe. Njye nibura ewa umubyeyi w'iki gihe aba avuga ati wenda umukobwa wanjye sinamushyingira umuhungu wa kavukire, sindi kavukire, wenda ndi umuvantara, ariko mama wawe we sinzi impamvu atanyiyumvamo pe. Kandi urugo rw'iwacu ntituroga, ntitwica, ariko mama wawe afite ikihe kibazo muri we? Reka wowe nkubwire, ukumva uzagumane umutima wawe wigirira, ukomeze witonde nyine gutyo. Ikindi suzi wa musaza wanjye wa wundi ejo bundi twari turi kumwe. Yego. Uriya rero uriya bari uzagenda umubwire ko unkunda cyane, hanyuma azabyumvisha mama. Baby, iyo uri kundeba uba ubona ari ibihe byangombwa ntujuje muri njye? Ubona ndi imbwa, ubona ndi akagabo kadafatika k'amabwabwa, Akagabo kishwe na bwaki ubona ameze gute? Chéri uri boga pe kandi urabizi sibyo? Naragukunze uranshimisha nyine ukumva none ikindi nagukundiye ni ntabwo umeze nk'aba basore b'iki gihe nyine. Nakunze ukuntu witonda noneho nkunda ukuntu utagira n'agakungu. Ibyo ni byiza gusa warakoze kumpa urukundo. Nanjye urukundo nkukunda ntabwo ngukunda urukundo nk'urwa ba basitari tujya twumva bari aba Diamond, ejo akundana na Tanasha, bwacyo ugasanga akundanye na Zari, bwacyo ugasanga akundanye na Hamisa Mubeto. Njyewe ngukunda urukundo ruri kuri original, ntabwo urukundo ngukunda ari nk'urwo ngurwo rw'abo bahanzi maze kukubwira. Ndashaka ko nkwiyegereza ukanyiyumvamo, nanjye ukanyisanzuramo, wumve yuko ari njyewe nawe turi kumwe. Njyewe mfite ubushobozi bwo kugutunga igihe cyose tuzamarana njyewe nawe tubana akaramata. Muraho mama. Uracyagaruka hano Pamela? Uko nakabaye mu nzu ndi mu byanjye. Ubona dupfa iki kweri hagati yanjye nawe? N'icyo ubona ntujuje ku buryo utankingira uno mukobwa wawe ngo tubane? Mbwira nibura ibintu mbura nzagende nibura kwa muganga babanze babyuzuze, cyangwa nzasubire kuri Nyagasani yongere amforomate burindi bushyashya ampinduremo undi muntu ukeneye muri wowe mu buzima bwawe. Uzi n'ibindi? Nta jambo mfite ryo kugusubiza, icyo nkeneye nuko umvira mu kuko ntabwo ngushaka. None se mama unziza iki? Ko ntari umujura, ko ntari igisambo, ko ntiba, ko mfite ubushobozi bwo gutunga umukobwa wawe kugeza twibarutse twuzukuruje tugize ubuvivi. Nicyo umukobwa wawe yamburanye si nguyu? Ntacyo mfite cyo kugusubiza. Uwo ngomba gusubiza n'umwana wanjye nawe. Ibintu ibi ni bibi. Mvira mu rugo. Nta bindi, ntago ngukeneye. Ntago sindi Imana yakuremye. None se mama njye naringiza amahirwe yo kukubona nibura ngube wampa n'umunota cyangwa iminota ibiri kugira ngo mbe naganira hagati yanjye nawe n'umukobwa wawe. Naringiza Imana ndakubona kugira ngo numve ikibazo kiri hagati yanjye nawe n'umukobwa wawe. Nibura tube twabona umwanya wo kugira ngo tubisesengure bikemuke. Ariko umukobwa wawe ndamushaka, mbabarira ndakwinginze. Inzira yakuzanye ntuyizi? Ntayuzi, wayiyobewe. Nyigushakire. Nsubiza aho ngaho. Kandi nta rubanza mfitanye nawe. Hano urahazi? Aho urahazi? Hano ntago mazi, ariko mpafite umukunzi. Ndakwinginze mbabarira. Ariko Imana mwe. Ariko wa Mana we koko kwajya kumba hafi ukanyereka ibyiza binsusurukije umutima wanjye ugacya. Mana kubera iki none? Urumva? Ndi kubyumva mubyeyi. Ntabwo mu maraso yanjye undimo rwose, ntabwo nakwita ubu njya mvuga ngo mwana wanjye. Hariya ngo ashaka kuba umukwe wanjye. Jya kubariza ahandi.